Iyi ni Minisiteri y'Ingabo nushaka kuyita Pentagon. Pentagon ivuyeyo ibasha kubwiza neza ukuri kugira ngo ibashe gusobanurira neza neza abantu bave mu rujijo ku byerekeranye na Barun z'ejo bundi zakubiswe n'Abanyamerika ndetse zari zoherejwe n'Abashinwa aba leta ya Amerika ndetse cyane cyane biciye muri Minisiteri y'Ingabo Pentagon. Tuhuje nanone nguhaye ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane niba mwamaze kuhagera ndetse mukamwafasha inyakira amajwi zanyu aho disawa cyane ni mudukubite subscribe vuba na bwangu twinjire mu makuru sasa tuyabaramburire fresh. Niba mugenzi wawe atarakanda subscribe mubwira bigukore vuba na bwangu hanyuma tudatinze cyane ntabwo dushaka gutinda cyane macrosi. Niba we waramaze gukanda subscribe ukaba uri umusangwa ngaho ufata iyo link ukora ibishoboka byose uyisharinge ndetse unayishire no kuri stati yawe ya WhatsApp noneho ubundi wongere unayishire no kuri Twitter Facebook kugira ngo buri muntu wese abashe kujya akurikirana aya makuru. Niko biba bimeze tugiye kwirukanka tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika tubanze turebe icyo Minisiteri y'Ingabo iri kudutangariza kano kanya. Iyi ni Minisiteri y'Ingabo nushaka kuyita Pentagon. Pentagon ivuyeyo ibasha kubwiza neza ukuri kugira ngo ibashe gusobanurira neza neza abantu bave mu rujijo ku byerekeranye na Barun z'ejo bundi zakubiswe n'Abanyamerika ndetse zari zoherejwe n'Abashinwa aba leta ya Amerika ndetse cyane cyane biciye muri Minisiteri y'Ingabo Pentagon. Uyu nguyu ni Lord Hostin ni uvuyeyo agira icyo abasha kubwira isi ndetse agerageza no gusobanura anatanga na gasopo ku gihugu cy'Ubushinwa. Uyu mugabo abasobanuye ibya Barun aravuga ati ndashambwira abantu ko izi Barun twakubise ahubwo ari nk'Imana yabashije kutwereka iratubwira iti dore umwanzi wanyu arinda guca ahangaha kugira ngo abashe kubakorera ibintu bibi. Ati mu by'ukuri izi Barun izo Umushinwa arimo atonganira n'uyu munsi akaba arimo kuvuga ngo Barun ze n'ubu ngubu akaba kigenda bikomplainingaho atemera ko yakoze icyaha kuba yaragerageje kohereza Barun z'intasi mu kirere cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse bakanazohereza neza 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 ahabimbunda zacu z'ubwirinzi ikaba ari hiri gusabira nashoboka ko dushobora kuba twaranayibonye twakererewe cyane yenda yaramaze gufata n'amafoto igahita yohereza mu gihugu cy'Ubushinwa kuko muri research cyangwa se mu bushakashatsi twakoze kuri no Barun tuyikuye mu mazi twabashije kubona yuko iyo ifotora ari direct ihita yohereza amafoto buri kintu cyose kiyiriho. Ati wabonye Barun ikora ibintu by'ikirere ikagira antenne nk'iza radio ku buryo ishobora kuba yakwifashishwa mu gihe yabigeze ahantu hari amajwi y'abantu bafite ibyo bari kuvuga noneho ikaba yashobora gufata ayo majwi vuba na bwangu nayo ikayirikodinga ihita yohereza hanze. Iyi Barun iko yari ikoze mu buryo buhambaye cyane ntabwo yari imwe zari ebyiri ariko zikozwe mu buryo buhambaye cyane kandi zirimo technology y'Abashinwa. So icyo twabonye ndetse dushaka kugira ngo tubwire isi nuko nanone nanjye mbisubiyemo ibivugu byose bikwiye kwigendesereza cyane cyane igihugu cy'Ubushinwa kuko igihugu cy'Ubushinwa aho byagaragariye ko izi Barun bashobora kuba bazifite ari nyinshi hariho na Leta ya Canada ngo yigeze mu kwezi kwa kabiri umwaka ushize yigeze ngo ibone izi Barun mu kirere ariko ntabwo yigeze ibyitaho cyane ngo ijye gukurikirana ngo ni igice ariko yarayibonye kuko ngo yabonye neza neza ari nkayo kuko batigeze babitaho umwanya ngo bajye kubikurikirana ngo bamenye
ngo iyi Barun ikora iki, ariko bavuga neza ukurikije uko iyi Barun yari imeze, nabo bavuga ko ariyo baboherereje mu kirere cyabo. Ndetse ikindi nta nubwo ari Amerika ndetse na Canada gusa, ahubwo Amerika yagiye yerekana hano mu mafoto muraza kubona akantu kameze nka mapu cyangwa se nk'ikarita, akantu kameze nka mapu cyangwa nk'ikarita muraza kukabona uburyo kagiye gashushanyijemo. Aka ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabashije kugashushanya, ndetse bagerageza kwerekana aho iyi Barun yagiye ica mu nzira zose yagiye icamo. Nta nubwo yaciye mu ntabwo yaje mu gihugu cya Amerika gusa, ahubwo bigaragara n'ahandi hantu aho yagiye ica mu bindi bihugu, kandi nta n'uburenganzira yari Abashinwa bari barayisabiye kugira ngo ibashe kuba yaca muri icyo kirere. Gusa abo barayikoze bamaze kuyikora bakomeza bayiyoborera mu Bushinwa, none aho bayitumye kugikaba ariho ibasha kujya. Iyi rero yari y'ubutasi, twayisanzeho anteni zingiye zibazamura zikaba zishobora gutanga sinyale, tuzisangaho kamera eshatu ndetse tunayisangaho n'ahantu umuntu ashobora guhambira bombe. Ati murabizi neza mwebwe abafite indege cyangwa bazi indege z'intambara, kenshi cyane usanga zifite ahantu bazikoreye ziba zishobora gushira mizayiro cyangwa se zikaba zanashiraho n'izindi nka bombe barekura gusa. Izi Barun nazo zifite ahantu hagenewe kuba bahashira ibisasu, ndetse mizayiro ikaba yashobora no kuba bayikoresha mu gihe byaba biri ngombwa ikaba yanarasa ahantu. Urumva rero aho Umushinwa gukomeza tubeshya ngo Barun ngo zari mu bukerarugendo ngo nizipime ikirere, oya ni ukubeshya, ahubwo zari ziri gukora ubutasi. Nicyo kintu gusa, nicyo kintu twebwe twayibonyeho kandi twaranayigenzuye. Ibindi Umushinwa arimo aravuga uyu munsi agerageza gusobanurira isi yerekana yuko Amerika ari mbi cyangwa Amerika ishobora kuba atari umuturanyi mwiza, ibi byose ni ukubeshya. Ahubwo n'isoni ni ukwikura mu kimwaro kubera ko babonye yuko twatahuye izi Barun zabo akazi zikora, ndetse namwe abafite ibihugu bigitekanye ndetse mushobora kuzana ubutesi mu bintu by'ubwirinzi, ni mubireke kuko ibi byonyine bibahe byonyine bibaha ubwenge, bibereke niba umuntu ashobora guhangara Leta Zunze Ubumwe za Amerika akayoherereza Barun ndetse ikazi igakora ibyo igomba gukora ikongera igataha. Ni ukuvuga ngo rero uko byabimeze kose, mwebwe mugize ibi bihugu byanyu mugomba kwigendereza cyane ibintu by'Umushinwa, bitewe n'ukuntu ashobora gutungurana nawe akaba yakoherereza iyi Barun, ashobora no kugerana n'ikibazo akaba yakoherereza iyo Barun ikaza ikaba yananaga bombe mu gihugu cyawe cyangwa se n'ahandi. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva ukuntu bagerageje kubisobanura, cyane ko bo bavugaga ko ntabwo bashobora kwemera yuko yari iri mu butasi kuko bifite ibimenyetso bigaragaza neza ko ifite ibimenyetso bigaragaza neza yuko iyi Barun yari iri mu kazi k'ubutasi. Ibindi byose baba bari kuvuga kwaba ari ukubeshya, niyo ubutasi natwe niyo mpamvu twayikurikiranye kugira ngo tubanze tuyisuzume neza kandi twarabibonye. Ngayo nguko rero ngira ngo murabyumva intambara iracyari yose hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'Ubushinwa kubijyanye na Barun bohereje mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika.